Imana izakiza umutima wawe, Imana izakuba kukomere, haleluya. Imana izagukomeza, kuburyo ujya gukomeza abantu utigirisha. Haleluya, ubaho ibyiringiro atari ibyo wigira, ahubwo bikuzuye. Shuti z'Imana, abasenga sabanya bibazo. Abasenga nabi Imana yakoze ku mitima ya. Uyu ni umugabo wari mu myanya y'icyubahiro hejuru cyane. Shuti z'Imana, ibyo tuvuga tubihabwa n'Imana, ibikoresho dukoresha mu bwami bw'Imana tubihabwa n'Imana. Iki Imana Irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Tuganire ku ijambo ry'Imana. Turasoma mu gitabo cy'Ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 62, umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 7. Turaganira ku ijambo ry'Imana, hanyuma duvuje gufata umwanya wo gusenga, hanyuma dusoze. Imana iguhe umugisha kuri burangizanye natwe, turagerageza kubahiriza igihe cyangwa kugikoresha neza. Haleluya. Ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 62, umurongo wa 6 n'uwa 7. Aba mfite ibyiringiro ko ufite Bibiliya. Haleluya. Ibyiringiro byanjye rero ntutume bikorwa isoni. Niba utabifite uyu munsi utaho uzaba uyifite. Haleluya. Reka dusome ku murongo wa 6. Yewe Yerusalemu, shyize abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Yemwe abibutse Uwiteka, ntimugatuze. Yewe Yerusalemu, shyize abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Yemwe abibutse Uwiteka, ntimugatuze. Kandi ntimukamuhemere kugeza ubwo azakomeza Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Haleluya. Reka mbasomere no muri Bibiliya yitwa Ijambo ry'Imana. Haravuga ngo Yerusalemu we, nashyize abarinzi ku nkuta zawe, ntibazigera baceceka ku manywa na nijoro. Nanywe abambaza Uhoraho, ntimugatuze. Ntimugatume aruhuka kugeza ubwo azazahura Yerusalemu. Ntimugatume aruhuka kugeza ubwo azayigira igisingizo mu isi. Haleluya. Imana yacu iratangaje. Imana iteka ibishaka abantu yakubaka, hanyuma ikabakoresha kubaka abandi. Haleluya. Ni Imana ubwayo ishyize abarinzi ku nkike za Yerusalemu cyangwa se ku nkuta z'i Yerusalemu. Haleluya. Ni Imana ibishyiriyeho. Ahavuga ngo Yerusalemu we, nashyize abarinzi ku nkuta zawe, ntibazigera baceceka ku manywa na nijoro. Namwe abambaza Uhoraho, ntimugatuze. Ntimugatuma aruhuka. Ninde wabashyizeho? N'Uwiteka. Ninde urimo kubasaba, kumusaba, kumwinginga, guhora bamuhamagara? Nanone n'Uwiteka. Biratangaje uburyo Imana ihora yifuza gukorana n'umuntu, kandi umuntu ari umunyantege nkeya. Haleluya. Ariko amaboko y'Imana mu isi ni wowe nanjye. Amaguru y'Imana mu isi ni wowe nanjye. Akanwa k'Imana mu isi ni wowe nanjye. Ni iminwa yacu. Haleluya. Niyo yabashyizeho, nshyize abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Ariko akongera akababwira ngo kandi ngo ntimugatume Uwiteka aruhuka. Ni wowe wabashyizeho, kandi arashaka ko bahora bamwibutsa, bamwibutsa, bamuhamagara, bamusenga. Ntibatume habaho ibihe byabo byo guceceka ku manywa na nijoro bakamwibutsa. Ese Uwiteka aribagirwa? Oya, ntiyibagirwa. Haleluya. Ni wowe wabashyizeho. Aba barinzi ubundi barabahanuzi. Ni abahanuzi bakomeza guhanurira Yerusalemu, guhanurira ubu bwoko bw'Imana, babwibutsa kugira ngo ejo butarangara, bugatera Imana umugongo, bugasubira mu bunyage. Haleluya. Ni ijwi ry'abantu ariko Imana ivugiramo kugira ngo rihore rikangurira abantu kwegera Imana no guhora bari maso. Imana rero mu buryo bwayo butangaje, ubundi irihagije, yabikora yonyine, ariko mu mikorere yayo no mu migambi yayo yahisemo gukorana natwe abantu. Abantu b'intege nkeya, abantu badashoboye, ariko kugira ngo ikore mu isi ikorana n'umuntu wayemereye. Haleluya. Iteka Imana ishakisha abantu bo gukorana nayo, ikabubaka, ikifuza kubakomeza kugira ngo nirangiza nayo ibakoreshe. Irabubaka kugira ngo ibakoreshe nayo yubaka ibindi, kandi yubaka abantu. Haleluya. Iteka ni abantu bakorana n'Imana kuzana impinduka. Nta mpinduka yizana. Yewe, uretse no muri twebwe abubaha Imana n'abasenga n'abadasenga, kugira ngo ibintu bikoreke, kugira ngo ibintu bishyirwe mu bikorwa. Iteka Imana ikorana n'abantu. Ishobora gukorana n'abayobozi b'ibintu runaka, yakorana natwe mu kumafi turimo dusenga. Iteka Imana ikorana n'abantu kugira ngo habeho impinduka. Icyamuye mugoroba ukaza gusohokana hano hantu umutwaro mu mutima wawe wo kwemera gukorana n'Imana no gukoreshwa n'Imana. Haleluya. Iyo umuntu akiri mutoye mu gakiza, aribaza ngo se Imana ko yihagije, ko ifite amaboko, kuki itabikora nk'uko ishatse? Imana igira amahame, kandi amahame yayo ntagavuguruzwa. Uko iyubatse n'uko aguma
kuzageza mu bihe by'iteka ryose. Niyo yavuze ngo nidusabe tuzahabwa muri Matayo 7:7 kuva kugeza kuri 8. Matayo 7:7 kugeza ku 8. Ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse akabona, nukomanga agakingurirwa. Iryo ni ihami ry'ubwami bw'Imana ntakuka. Icyiza rero ubwo aruko yabihisemo, reka we nanjye twige gusenga. Haleluya. Twe kuba mu bantu bicaye bategereje ngo izabikoraho izashakira. Oya, iryo ni ijwi ry'ubupfapfa. Haleluya. Ijwi ry'ubupfapfa niryo rimbwira ngo icariye n'umuntu ibigomba kuba bizaba. Mwisi yo mu mwuka soko bigenda iratubwira ngo nshyize abarinzi bazahamagara bazanyibutsa nzakorera muri bo kugira ngo habeho impinduka. Wowe nanjye tugahaguruka tukambaza Imana. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Ndifuza gusoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 9 kuva ku murongo wa 35 kugeza kuri 38. Matayo 9:35 kugeza kuri 38. Ngo Yesu agenda mu midugudu n'ibirorero byose, yigisha mu masinagogi, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Yesu agenda mu midugudu n'ibirorero byose, yigisha mu masinagogi cyangwa se bwo mu nsengero, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza indwara zose n'ubumuga bwose. Haleluya. Ahantu Yesu yacaga hasigaraga impinduka. Turifuza kubaho kwinshi kwe mu buzima bwacu naho turi ku buryo bisiga impinduka. Yagendaga adacecetse, yagendaga yifuza ko ubutumwa bwiza bw'ubwami bugera ahantu hose, akagenda akiza indwara zose n'ubumuga bwose. Ngo abonye abantu ko ari benshi, 36, arabababarira kuko bari barushye cyane basandaye nk'intama zitagira umwungeri. Ndagira ngo wumve neza uyu murongo wa 36 nimwe mu mpamvu yo kubaho kwacu kuri iki gicaniro. Ngo abonye abantu ko ari benshi arabababarira kuko bari barushye cyane basandaye nk'intama zitagira umwungeri. Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana kuri 36 iravuga ngo abonye iyo mbaga y'abantu abagirira impuhwe kuko bari bashobewe kandi bananiwe bameze nk'intama zitagira umushumba. Ababonye abagirira impuhwe kuko bari bashobewe kandi bananiwe bameze nk'intama zitagira umushumba. Haleluya. Hanze aha ngaha abantu barananiwe kandi barashobewe. Yewe natwe ntitwatinya kuvuga ko turi muri abo ngabo. Imana yacu itugirira ubuntu. Imbabazi za Kristo ni nyinshi cyane, imbabazi za Data ni nyinshi cyane. Ahora yitegereza abantu muri Kigali, hirya no hino muri iki gihugu no hirya no hino ku isi, akabona abantu bashobewe kandi bananiwe, akabona abagore bari mu mago batazi icyo bari bukore, abagabo batazi icyo bari bukore, abasore n'inkumi batazi icyo bari bukore, akabitegereza agasanga barashobewe kandi barananiwe. Yesu ntagabareba ngo arekeraho. Niyo mpamvu yifuza kuduhagurutsa kugira ngo tube ibikoresho, hanyuma abo bantu be barakiraho gushoberwa, barakiraho kunanirwa, babone uburuhukiro buboneka muri Kristo Yesu. Haleluya. Uri ijwi Imana yakoresha kugira ngo hagire umuntu nubwo yaba umwe urekeraho gushoberwa, akarekeraho kunanirwa, akakira ikiruhuko kiri muri Yesu. Haleluya. Ijambo ry'Imana ravuga ngo abamukurikira ngo ntibazongera kugenda mu mwijima ukundi. Hari umucyo twakire mu buzima bwacu Yesu amaze kuza ukagwirira muri twebwe, umucyo ugenda uboneka aho abandi bantu bagenda basitara, tukabonera umucyo w'ubuzima. Suko ibibazo biba bidahari, ariko hari itabaza riba riri imbere yacu rituma ibintu bicamo, rituma dushira ubwo. Haleluya. Izi mbabazi Yesu yarebanaga na n'uyu munsi aracyazirebana ku ntebe ye aho yicaye, ngo akabona abantu bararushye, barashobewe kandi barananiwe, akibaza ngo ndatuma nde, ninde watugendera. Haleluya. Babwiza ukuri nubwo nari nzi ko ngomba kuba kuri iki gicaniro kuva Imana yabimbwira icyo gihe muri 2019 ngomba kubizamo, ariko nyuma ya corona nahoraga mbyigize inyuma kubera impamvu zo kuruha no kubona ibintu ari byinshi. Nkavuga ubu nzava mu ishuri ngende nzava ikarongi ngende. Hanyuma Imana ikoresha ibintu bibiri, kimwe nakivuga ikindi ntikibasha kuvugika. Mu mezi makeya ashize mbona umuntu wajya kunyuza amakaza guterana hano, mubona ari ahantu hababaje kandi atagombaga kuba ari. Ntabwo mvuga kumubona mwiyereko, ndavuga kumubona n'amaso, kumucaho ari ahantu ameze nabi kandi ari ahantu hatari heza, atagombaga kuhaba. Imana ikoresha icyo kintu kugira ngo nyirango mbibone nihutire kugaruka mu barinzi ku nkiki. Ni ukuri ntagaruka mfite umwanya ntarwa ariko ndi superwoman. Oya, ni ukugira ngo ijwi ryanjye n'iryawe dufatanye gutabaza Imana. Haleluya. Hagira umuntu umwe uruhuka, hagira umuntu umwe ureka gushoberwa.
Imana ishimwe ku by'ibicaniro byo gusenga n'isengero z'irya no hino mu mujyi wa Kigali. Ariko iteka Imana igira abantu yatumyeho umuntu runaka, Imana igira umuntu runaka ihuza n'abantu runaka. Haleluya. Mubonye ndavuga ariko Imana haraho ubuyomba naragarutse. Haraho uyu muntu ntabwo yari kuba yicaye hano hantu, ntabwo yari kuba ameze gutya. Imana izamukiza. Haleluya. Izakiza n'abandi benshi kubwo ubuntu bwayo. Amen. Haleluya. Ngo abonye iyo mbaga y'abantu bagirira impuhwe kuko bari bashobewe kandi bananiwe bameze nk'intama zitagira umushumba. Ngo maze abwira abigishwa be kuri 37, maze abwira abigishwa be ati ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Ndagira ngo wumve icyo cyifuzo cy'uko 38 ko cyakomotse muri 36. Ngo nuko rero mwinginga nyiri ibisarurwa yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Haleluya. Amaze kubabona barushye, bababaye, bashobewe, bananiwe, bameze nk'abatagira umuntu bitaho. Niho iki cyifuzo cyo guhindukira abigishwa be cyavuye. Aravuga ngo ibisarurwa ni byinshi. Imirimo ireze mu yandi magambo. Abantu bakeneye kumva ubutumwa bwiza ni benshi. None dusabe, dusabe nyiri ibisarurwa tumwinginge. Haleluya. Nishimiye ko bakoresheje ijambo ryo kwinginga 38. Nuko rero mwinginga nyiri bisarurwa. Kwinginga ni ugusaba gutitirije. Ni ugusaba kuri mwimbaraga, ni ugusaba kutarambirwa. Nubwo umuntu yakubwira nabi, nubwo yagusubiza ati ntacyo nguhaye uyu munsi, kwinginga ni ugutitiriza. Haleluya. Yesu aravuga ngo nuko rero nyuma y'ukubona ko abantu barushye, basandaye, bananiwe, asanga afite igihe gitoya. Haleluya. Asanga uyu murimo yatangiye ukeneye abantu bazakomeza kukora. Asanga nabo bwabo bari kumwe nabo nibakeya ntibahagije, ikindi ntibarahabwa n'imbaraga, ariko agira icyifuzo gitangaje. Haleluya. N'inshuro nkeya Yesu yasabye abantu gusengana nawe, hari mu gashyamba ka Getsemani, hari n'ahangaya yabasabye ko bakwinginga. Haleluya. Ngira ngo niba hari n'ahandi bwo sindahamenye. Yesu ashimwe cyane. Ngo nuko rero mwinginge. Ni musabe bitari ibyo gucishaho, bitari ibyo agasengesho koroheje inshuti z'Imana. Haleluya. Nuko rero mwinginga nyiri bisarurwa yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Ibisarurwa ni ibihe? Naba bantu barushye, naba bantu bashobewe, naba bantu bananiwe, naba bantu batagira ubitaho. Haleluya. Imana ituma Yona ininiwe yavuze kuri bari abantu baho bataramenye Imana, aravuga ngo ni abantu batazi gutandukanya icyatsi n'ururo, ni abantu batazi n'iryo n'imoso, abantu batarahura na Yesu bashaka gukora ibintu byiza kandi bihambaye. Muranyumva shiti z'Imana. Haleluya. Bagakora imirimo yo gutangarirwa, bakayobora ibigo bigakunda, bakavumbura ibintu, bagatunga amafaranga, ariko Imana ibabona gutya. Ibabona nk'abantu barushye, bashobewe, bananiwe. Ibabona nk'intamba zidafite umuntu zitayeho. Niyo mpamvu nifuza ko gakiza kawe katagarukira kuri wowe wenyine, yewe murinzi ku nkiki. Haleluya. Ni byiza gusenga dusaba Imana kwidutabara, itwambika, itugaburira, igirira neza mu mago yacu, kuko iyo babaye nabi bidukoraho. Ariko ni byiza kurenga urwo rwego ukitabira ijwi ryo kuba umusaruzi. Haleluya. Ukemera gusenga ku bwawe no gusenga ku bw'abandi, ukemera gukomerera ku gakiza kawe no gukomera ku bw'abandi. Haleluya. Nizeye ko wumvise neza iri sengesho kuri 38, iki cyifuzo ko gikomoka muri 36. Ngo nuko rero mwinginga nyiri ibisarurwa yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Amaze kubona abantu ni benshi, bararushye, baranyanyagiye, bameze nk'intama zitagira umwungeri. Hanyuma icyifuzo cyo gusaba data no kumwinginga ngo asuka abasaruzi kiraboneka. Haleluya. Shuti z'Imana. Imana ihamagara twese. Twese. Iyi Imana igize umugisha wo kubona umuntu ushyira amavi hasi agasenga. Haleluya. Mu bihe byo gusenga ni Imana ibyarira imihamagaro, ni Imana ibyarira imirimo, ni Imana ishyira ishyaka n'inyota mu mitima yacu yo kuba twagira icyo dukora mu bwami bw'Imana. Haleluya. Naho ngaho ifatira abantu. Aba ari amahitamo yacu 100%, kuyemerera no kuyihakanira. Haleluya. Aba ari amahitamo yawe, kuyemerera no kuyihakanira. Kandi iyo tuyihakaniye ntabwo idufata ku ngufu. Ikomeza irashya imitima yacu, yiyereshyesha ineza,
rimwe na rimwe ikaresha ubuzima bwacu no ku bintu bikomeye nkuko babiririmba ijoro rimwe nkarira irindi gaseka rimwe na rimwe ikemera ko ibintu bituriza biza mu buzima bwacu kugira ngo bibyare imihamagaro muri twebwe kuko ibizakurijije iyo gumanya ni Imana Imana iragukoresha kugira ngo uhoze barimo barizwa nabyo haleluya mana yacu ni nziza haleluya icyamu y'umugoroba ugatahana umutwaro mu mutima wawe ushobora gusengana natwe kuri iki gicaniro ushobora no kurimo gusengera handi cyangwa urimo gukorera handi ariko wibuke ko iki gihugu n'imiryango ikirimo ikeneye abarinzi ku nkiki haleluya ikeneye abakristo bari burenge kwirwanaho n'agakiza kabo ikeneye abakristo bari buharanire kugaragaza Kristo haleluya Paul yaravuze ngo byose ndabyemerewe ariko siko byose bingirira umumaro Haleluya siko byose bifite inyungu ikeneye abakristo bari burenga urwego rwo kuvuga ngo si iki ni icyaha si icyaha hari ibintu bitari icyaha ariko byica ubukristo hari ibintu bitari icyaha ariko bituma izina ry'Imana risuzugurwa hari ibintu bitari icyaha biba ku buzima bwacu ariko bigatuma abantu batakurirwa Kristo baciye muri twebwe bishobora kutaba ibyaha ariko biratuma abantu bategera Kristo shuti y'Imana kuba Imana yaragize umugishika kubona ugakizwa uri igikoresha Imana yakoresha kugira ngo abantu bagarukire Imana haleluya kugira ngo abantu bamenye ko Kristo ariho kandi ari muzima ibihinyuza ubukristo bibaye ibihumbi n'ibihumbagiza twese turabibona n'amaso turi bakuru haleluya ni wowe Imana ifite muri iki gihugu ni wowe Imana ifite muri uwo muryango ni wowe Imana ifite muri office ni wowe Imana ifite muri iyo shop ni wowe Imana ifite umuntu w'umurinzi ku nkike ni umuntu urenze urwego rwo kugurwana kugakiza ke wenyine yabarira azahagararira Kristo aza bintu mu kimbo cya Kristo yaba yahiriwe ntazarangara ngo asindishwe n'ubutunzi asindishwe n'icyubahiro asindishwe no kugubwa neza muziko kugubwa neza kujya gusindisha umuntu akaba yaba mu kiruhuko na vacances zidashira nibirori bitarangira umuntu wemera kuba umurinzi ku nkike n'umuntu ubwemera Imana ikamukoresha arira ikamukoresha aseka ikamukoresha byaciyemo ikamukoresha bitaciyemo haleluya n'umuntu utari burambika intwaro hasi ikiza cy'Imana rero nuko Imana idatuma bakajorite cyangwa ibisenzegeri irabanza ikabubaka haleluya utavuga uti sigiye kudukoresha dupfa igiye kudukoresha natwe tutariho oya Imana izakubaka kandi ubakike haleluya ubutumwa bwiza mu gihe cya Yesu amaze gusubira mu ijuru bwarihutirwaga cyane kuko bwari butaramenyekana ahantu henshi ariko kuko atatuma abantu badashoboye arabageranye babagabo bamwihakanaga ba Petero n'intege nke aravuga ngo nimutegereze Yerusalemu mubanze muhabwa imbaraga haleluya Imana izakiza umutima wawe Imana izakuba kukomere haleluya Imana izagukomeza kuburyo ujya gukomeza abantu utigirisha haleluya ubaho ibyiringiro atari ibyo wigira ahubwo bikuzuye reka tumuhe icyubahiro n'umugizi wa neza ababyeyi basanzwe twebwe ntabwo nabyutse umwana mu gitanda rwaye ngo mwohereze kuvoma ntabwo nabyutse umwana rwaye ngo mwohereze ngo nagende ampingire ntabwo ibyo bintu bishoboka nabanza nkamuvura nkamwunga nkamugira neza kandi ndumubyeyi utari mwizi ijana ku ijana nankaswe data haleluya kugicaniro tuzahakirira imitima yacu izahakirira ibikomere byacu bizahakirira tuzahabonera Imana idutabara ariko ntugarukiraho ngaho haleluya ibyo Imana igutabarisha yifuza kubikoresha kugira ngo igere no kuwundi muntu utaragira umugisha nk'uwo wagize Imana yacu ni nziza haleluya waba umurinzi ahuri hose wakomera kugakiza wahawe kandi ukaba n'ukomeza abandi haleluya urwego rwose umuntu ariho yahagarara ari umurinzi waba wicaye ahantu hakomeye muri biro zikomeye waba uri umuntu udafite izina rizwi ahantu hasi Imana yagukoresha akagira abantu bakira nifuza kuza gusoka na hano hantu umutwaro mu mutima wawe kwa gakiza kawugiye kukarinda nk'ikintu cy'agaciro agakiza umuntu atarinze umuntu ashobora kwibaza ko kaba katariko kuko bire yatubwiye ngo ubwami bw'Imana ngo bugereranywa n'umuntu wari umwe ahinga mu murimo noneho ngo agwa kwiza habu agwa kwibuye ry'igiciro cyinshi aragenda gurisha ibyo yarafite byose araza kugira ngo agure wa murima abone rya zahabu haleluya agakiza karenze diyama karenze zahabu ni gute twakemera ibyo nyi byose bikinjira muri twebwe ibyo nyi byose bigaca mu maso yanjye bigaca mu matwi yawe ibyo nyi byose kemera bikajya ku mubiri wawe agakiza kakubere ikiruti zahabu
Hallelujah. Ibintu byose by'agaciro dufite tubibika cyane. Amazahabu twambara tuya ntago tuyandarika muri saro. Amafaranga yacu ntago portemone wayinaga muri saro. Nisakoshi ntuyisiga ku karubanda urayigendana kuko uri mwibye agaciro. Yemwe barinzi ku nkiki. Reka imbaraga z'Imana zimanukira ubuzima bwawe. Wongera umenye ko gakiza wahawe kasabye umwana w'Imana kujya ku musaraba atarigeze akora icyaha na kimwe. None uyu munsi wowe nange twahindutse gukiranuka ku Imana muri Kristo Yesu. Tutarabikoreye atari imirimo myiza. Nyuma yuko amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo hari ubuzima dusabwa kubaho. Haleluya. Genda ubirindana agaciro imbaraga zigushoboza si ibyawe. Si zawe. Icyo usabwa gukora uvuga ngo mwami ndabyemeye. Ndabyemeye mwami. Ndi hano mwami. Ukavuga ngo ndi hano mwami ubwo ndi umugore wa Kristo nzabera abandi bagore urugero. Ukavuga ngo ndi hano mwami ubwo ndi umukobwa mu Kristo nzabera abakobwa urugero bamenye uko abakobwa bakizwa. Ubwo ndi umusore mwami narakumenye nzabera abandi basore urugero bamenye uko abasore bakizwa. Ubwo ndi umugabo mwami narakumenye nzaba umugabo mwiza urugero rwiza mu muryango abandi bagabo bamenye uko abantu bakizwa. Imana iragushaka. Haleluya. Reka mvuruge ku rugero rwa Nehemia igice cya mbere cya Nehemia umurongo wa kabiri tugeze ku murongo wa kane. Ngo Hanani wo muri bene data yaraje muvandimwe wa Nehemia mu yandi magambo yagiye kumureba. Hanani wo muri bene data yaraje azanye n'abagabo bavuye i Buyuda mbabaza inkuru z'i Buyuda z'abayuda barokotse abari barasigaye batajyanwa ari imbohe mbaza n'inkuru z'i Yerusalemu. Muri buka Nehemia aho yarari ibwami muri pozisiyo zo hejuru mu myanya y'icyubahiro ntacyaganya ntacyakennye ntanzara afite ariko afite amatsiko y'ibibera iwabo. Ngo mbabaza inkuru z'abayuda barokotse abari barasigaye batajyanwe ari imbohe mbaza n'inkuru z'i Yerusalemu. Barambwira bati abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'u Buyuda bagize amakuba menshi baratukwa kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yaho yarahiye. Manze kumva izo nkuru ndicara ndarira mara iminsi mbabaye niyiriza ubusa sengera imbere y'Imana nyirijuru. Isegesho rakomeza hepfo ntago turivuga. Ngo maze kumva izo nkuru ndicara ndarira. Ntiyarizwaga nuko yaburahaye Nehemia. Ntiyaburizwaga nuko bamumanuye mu mwanya yararimo. Ntiyarizwaga n'ikintu cye by'umwihariko. Ariko no mugabo Imana yari yakoze ku mutima we. Haleluya. Umwanya wose ukoreramo ahantu hose uri wagira umutwaro. Witorero rya Kristo wagira umutwaro. Uko nta cyubahiro cy'Imana kigwiriye mubera no mu nsengero zacu. Wagira umutwaro w'abarimbuka, wagira umutwaro w'abana n'urubyiruko barimo kujya mu bintu bipfuye, wagira umutwaro w'amago arimbuka. Mu nkuru bamubwiye baramubwiye ngo amahirembo yaho yarahiye. Ngo barambwira bati abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'i Buyuda bagize amakuba menshi baratukwa kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yaho yarahiye. Haleluya. Bamwe n'abanyagano baranyazwe abo twabageranwa n'abantu bari mu bata bwa Satani uyu munsi wa none. Yewe n'abataranyazwe ariko bafite igisuzuguriro cyinshi. Iyo turebye ubuzima bw'abana b'Imana benshi ntago bafite ubuzima budukurura. Ntago bafite umunezero w'agakizugwiriye muri bo. Benshi ni inkomere z'ibintu bitandukanye. Umwanzi abivuga hejuru umunsi ku munsi. Bamwe baranyazwe n'imbata za Satani burundu, ntibaregura gatwe, ntibarahura n'ubuntu bw'Imana bwo gukizwa. Ariko n'abakijijwe bafite igisuzuguriro cyinshi. Ubuzima bwabo buratsikamiwe, ubuzima bwabo bumeze nabi. Niyo mpamvu badabasha guhagarara ngo Imana ikorere muri bo. Ariko hari inkuru nziza. Watangiye umurimo mwiza muri twebwe, ni nawe uzawukomeza akawusohoza kugeza ku munsi w'Umwami wacu. Arifuza ko wamwemerera gusa ukagira uyu mutima nk'uwa Nehemia. Nshuti z'Imana, abasenga si abanyabibazo, abasenga nabi Imana yakoze ku mitima yabo. Uyu ni umugabo uri mu myanya y'icyubahiro hejuru cyane, ariko turabona undi mukobwa udafite izina warangiye shebuja umuti ku Mana ye. Muramuzi wa mukobwa wo mu bami ba kabiri igice cya gatanu, ni umukobwa muto w'umunyagano niryo zina rye. Tuvuye kuri Nehemia ukomeye userivu umwami, ariko uyu ni umukobwa w'umunyagano. Ni umukobwa batwaye, bamutwara atabigizemo uruhare kandi bamutwara bitaryoshye. Haleluya. Ariko ntiyatakaza Imana ye. Mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya gatanu twitegura gusenga murongo wa kabiri kugeza kuri gatatu. Ngo icyo gihe Abasiriya bajyaga gutabara bakarema imitwe y'abanyazi. Murumva uburyo uwo mwana yagiye
icyo giye abasiriya bajyaga gutabara bakarema imitwe y'abanyazi buke bajya mu gihugu cya Isiraheli banyagayo kunyagwa wahindukaga nk'igikoresho banyagayo umukobwa muto umukobwa tutigeze tumenya izina ari umukobwa wazanye impinduka haleluya cyangombwa si izina ryamamaye icyangombwa ni impinduka nzana mu bwami bw'Imana cyangombwa ni impinduka uzana mu bwami bw'Imana cyangombwa no kuhagarara mu muryango wawe ukazi bicyuho abawe bagakizwa ngo banyaga y'umukobwa muto umukobwa tutazigera tumenya izina rye ngo abe umuja wa mukanamani umuja izina rye ritazwi ariko ubwami bw'ijuru buzi mwuka wera yarebye agasanga uyu mukobwa tutazi izina akwiriye kuba muri bibiliya tukaba tumwigiraho nyuma y'imyaka myinshi ngo bukeye uwo muja abwira nyirabuja ati cyampa data buja agasanga umuhanuzi w'i Samaria yamukiza ibibembe ntago nifuza kuvuga cyane kuri izi nkuru ariko ndashaka kuwigira ku myitwarire y'umukobwa umuja ariko utangaza inkuru z'ubwami bw'Imana haleluya nasanze ibibazo byose satana ateza abana b'Imana no kugira ngo akwambure ijwi rirangira abantu Kristo wariwe haleluya no kugira ngo akwambure ijwi akubuze gukomeza gukizwa kuko gukizwa neza niko abantu bazasanga Kristo haleluya ariko uyu mwana kuba umuja kuba umunyagano kuba imbata ntibyigeze bimutandukanya n'Imana ye yashoboraga kwivumbura akavuga ati muri Israheli nta mana ikiriyo kuko Imana ntiyaturengeye igihe abanzi bacu badutsikamiraga ariko aravuga ngo muri Israheli yari Imana uramutse ubwiye databuja yagenda agatabarwa shuti z'Imana ibyo tuvuga tubihabwa n'Imana ibikoresho dukoresha mu bw'Imana tubihabwa n'Imana icyo Imana ikeneye ni umutima wawe no kwidisponibiliza gusa reka tumuhe icyubahiro haleluya udushoboza uduha imbaraga uyu mwana w'umuja nta kindi yavuze nta mirongo ya bibiri atuzi niba yarayizi cyangwa atayizi ariko yarazi ko muri Israheli hari Imana ikiza ndahamya ko we nanjye duhagije kugira ngo igihugu cyacu gikire haleluya kugira ngo tubwire abana bacu babaye abage ko atari ku Imana yabaremye haleluya tubabwire ko Imana itigeze iremwa umuntu igice tubabwire ko ari impamvu zitandukanye zageze ku buzima bwabo zatumye umuhungu atiyumva ari umuhungu zigatuma umukobwa atiyumva ari umukobwa ni wowe ijwi Imana ifite ni wowe maboko Imana ifite Imana ibahe umugisha maguruke dusenge murakoze umwuka wera yuzuza umutima wawe umutwaro umwuka wera kwereke abantu barushye kandi basandaye kandi bashobewe ntubarebe kure gusa ubarebe ni wawe mu rugo abana bawe ushobora kubashyiraho igitsure ni byiza ushobora kubashyiraho uburere ni byiza rwose turakabikora ntitukanabibure ntitukababure n'umwanya ariko yatarakizwa wongere wibuka ko ari ubugingo burimo burimbuka ari muri izi ntama zitatanye zisandaye zishobewe mugabo wawe cyangwa umugore wawe utubaha Imana nawe ari muri aba basandaye abavandimwe wawe mutavuga rumwe mutakiramukanya bari mu ntama zisandaye natwe abakristo tutaragwiza imbaraga tuba turi muri izi ntama zisandaye kuko nitwabasha guhagararira umwami yatugize intumwa mu kimbo cya Kristo ariko igihe cyose tutarabasha natwe guhagarara ngo turusheho gusa nawe natwe turacyasandaguritse mwuka wera arahari kugira ngo atwubake mwuka wera arahari kugira ngo adusane mwuka wera arahari kugira ngo agukomeze maze ukomeze abandi uvuga uti nzahagarara ku munara wanjye kugeza igihe abana banjye bazakirizwa kugeza igihe umugore wanjye n'umugabo wanjye bazakirizwa uvuga uti sinzabata sinzabasiga kugeza igihe bazakirizwa nzahagarara mu kiho cy'umuryango wanjye kugeza igihe abavandimwe banjye bazakirizwa kugeza igihe ababyeyi banjye bazakirizwa nzitwara neza muri ofisi Imana yanyicajemo kugeza igihe abantu bazagira amatsiko yo kubaza meze nte kuki ntarya ruswa nk'abandi kuki ntangana kuki ntaba mu matiko nk'abandi kugeza umunsi uzabahishurira Kristo wawe shuti yima intama zitatanye ni nyinshi ibisarurwa ni byinshi Imana iragukeneye yaravuze ngo nshyize abarinzi ku nkiki aravuga ngo kandi nifuza ko badaceceka ku manywa na nijoro nifuza ko bakorana nanjye mu isengesho mu kunyibutsa mu kwibutsa Imana ko yaba Imana muri uru Rwanda
yaba imana mu bayobozi bacu, yaba imana mu mago yacu, amago y'abanyarwanda ntakomeze gusenyuka, nta buremwa amahoro, urubyiruko ntiruducike, ngo ejo hazaza huru Rwanda, hazasigara amazu meza n'imihanda myiza, n'amakonferensi ateye ubwoba, y'ibihangange yagombye kuba mu bihugu by'ibihangange, ariko ngo abemo abantu bameze nk'intumbi, abantu bapfuye. Ijwi ryawe, amavi yawe, amaboko yawe, gusenga kwawe, indirimbo zawe, amaboko yawe wakunda abantu, uri igikoresha Imana yakoresha. Reka dusenge inshuti z'Imana. Ndakwinginze ngo dufatanye gususuka imitima yacu imbere y'Imana. Ubwire Imana ngo Mana nkomeza, nkomeza kandi cyane, nkomeza kugira ngo ntume, untume ntazacogora. Untume nazatu umurimo wampaye hagati, yaba umurimo wo kuba umubyeyi, yaba umurimo wo kuba umugabo, yaba umurimo wo kuba umugore, yaba umurimo w'umwana wumvira, udatwarwa n'ibitwara urubyiruko, wose ni umurimo nyagora ku ngoma. Turakwinginze kugira ngo dukomeze. Reka tuzamura amajwi yacu, duhamagara Imana kugira ngo idukomeze barinzi ku nkike, maze nitumara gukomera dukomeze abandi. Data tuguhaye icyubahiro, turagushimye kandi uyu mugoroba. Ijwi ryawe riracyagendagenda uko witegereje mu bantu ibihumbi bari bagukurikiye, ngo ugasanga bameze nk'intama zitatanye, zirushye kandi zinaniwe, ngo zishobewe, ngo zimeze nk'izitagira umuntu n'umwe uzitaho. Uko niko ukerekeza amaso yawe, urerekeza amaso yawe kuri iyi miji, urerekeza amaso yawe kuri iki gihugu, urerekeza amaso yawe ku miryango yacu, ugasanga tumeze nk'intama zitatanye. Bamwe muri twebwe ntidukomereye muri wowe, tuje kuguhamagara uyu mugoroba ngo tubere umugoro wo gukomezwa nawe, utubere umugoro wo gushyigikirwa nawe. Ndasenze mwami kuri iki gicaniro, ngo ukomeze amaboko yari atentebutse, ukomeze amavi yasukumaga. Turaguhamagaye Uwiteka Mana Nyiringabo, wongere uzamure ijwi. Ijwi ryendaga guceceka, ijwi ry'umubyeyi ryari rigiye guceceka, akaba yaravuze ngo agiye kurekeraho kuvuga, akaba yaravuze ngo arabyihoreye, akaba yaravuze ngo bivuyemo. Ndaguhamagara Uwiteka Mana Nyiringabo, ndaguhamagara uyu mugoroba kugira ngo wongere uzamure amaboko, amaboko yatentemutse, amavi yasukumaga. Reka ya maboko yongere akomezwe, uko washyize Huri na Aroni bagakomeza amaboko ya Mose kugira ngo urugamba rurangire neza hepfo. Niko tukwinginga, niko tuguhamagara. Turaguhamagara mwami, turaguhamagara mwami, turaguhamagara ngo imbaraga zawe, imbaraga zawe zururuke, imbaraga zawe zururuke, zimanukire abahungu n'abakobwa, zimanukire abagore n'abagabo, imbaraga zawe zururuke. Suka imbaraga zawe, imbaraga zibyutse umunyantege nke, imbaraga zegura uwo ruhetamye, imbaraga zawe, imbaraga zawe. Reka uyu munsi mwami, iri joro Uwiteka Mana Nyiringabo, iri joro ntidusiga nk'uko twari turi, duhindukira imbere yawe. Nasanze kutwemesha ari icyemezo cyihutirwa iwawe, ni icyifuzo cyihutirwa. Winje mu isinagogi usanga umugore uhetamye, ngo baramubwira ngo se ntihari undi munsi utari isabato yari kuzaza gukiriraho. Ariko uravuga ngo uyu mukobwa wa Aburahamu ntakwiriye kurenza uyu munsi atume atemye adakize. Uwiteka Mana Nyiringabo, icyifuzo cyo kutwemesha kirihutirwa, kirihutirwa, kirihutirwa mwami. Afite umurimo wawe umutegereje, afite ibikorwa byawe, afite mwami umuryango agomba guhagararaho. Ese yawuhagararaho gute na wadakomeye? Uwiteka we, turaguhamagara, turaguhendahenda kugira ngo ukomeze, ukomeze amavi, ukomeze amaboko yaba bagabo, ukomeze amaboko yaba bagore, ubakomeze, ubakenyeze cyane, ubahagarike ku rutare aho batagitembanwa. Uwiteka we, Uwiteka we, mufata amaboko, mufata amaboko, mukomeze. Niwemere ko acogora, niwemere ko ananirwa, niwemere ko bimutembana, niwemere ko bimutembana, niwemere ko bimurusha amaboko, niwemere ko bimurusha imbaraga. Ibyahagaze mu uyu munsi, niwemere ko bimucogoza, niwemere, niwemere, niwemere ko ashyira mu ibyiringiro, niwemere mwami w'abami, niwemere, niwemere, niwemere mwami w'abami, ku murimo wamuhamagariye yawukira hagati, niwemere,
niwemera uwiteka mana nyiringabo komeza amaboko ye kugira ngo namara gukomera akomeza abandi akomeza abandi akomeza abandi hagurukira kurwana n'ibimurwanya hagurukira kurwana n'ibimurwanya hagurukira ndigabo ntoya ninini urwana n'ibimurwanya urwana n'ibimurwanya urwana n'ibimurwanya reka ibyo wavuze ku buzima bwe abari byo bikoreka ibyo wagambiriye abari byo bikoreka ibyo wagambiriye turavuguruza imigambi yose y'umwanzi satani ku buzima bwe n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ikintu cyose kiri ku buzima bwe kitashyizweho nawe uyu mwanya cyamburwa imbaraga uyu mwanya cyamburwa imbaraga uyu mwanya cyamburwa imbaraga mu izina ryawe Yesu ndagira gusuka amaraso yawe amaraso yawe amaraso yawe kubye amaraso yawe kube amaraso yawe ku rugo rwe amaraso yawe avuga neza kurusha ya Beli amaraso yawe avuguruza imigambi ya Satani amaraso yawe ahindura ubusimitego y'ababi amaraso yawe Yesu amaraso yawe mwami Yesu amaraso yawe mwami Yesu urumugizi wa neza urumutunzi w'imbabazi urumugizi wa neza ndagira ngo twongere dufatanye gusenga ubigira ibyawe nshuti y'Imana dusengera abasore dusengera inkumi dusengera abana b'abanyarwanda dusengera amago y'abanyarwanda Nehemiya bamaze kumubwira amakuru y'i Yerusalemu ku inkike zahiye kandi zasenyutse ngo ararira ananirwa kurya ndagira ngo ubigire ibyawe ushobora kuba wowe uri amahoro abana bawe ari amahoro iwawe ari amahoro ariko ni wowe ijwi Imana ifite yaravuze ngo yemwe abibutse Uwiteka ntimukamuhemere ntimugatuze kugeza igihe Yerusalemu izahinduka igisingizo mu isi izahinduka ishimwe mu mahanga yose bari abana uhura nabo basinze bari abana bahera ku wa kane bicaye mu tubari bari abana bicara mu tubari kuva ku wa mbere bari abasore bari abagabo n'abari abagore bari ni barumuna bacu bari n'abana bacu bari n'abavandimwe bacu niba waragize umugisha ukaba ufite umuryango ukaba ufite abana reba abantu ukunda reba abavandimwe bawe ukunda hanyuma ubone imishusho y'abariya bose bariya bose nabo bafite imiryango bakomokamo bariya bagabo basinze barimo bagwa mu kabari hari abagore n'abana babategereje mu mago bariya abana b'abasore n'inkumi barimo basindira hariya ku muhanda bariya abakobwa batahanwa bataza aho batahanye bariya bafite imiryango bavukamo bafite ba nyina barimo barira bafite ababyeyi basobewe Yesu we twagiye kuguhamagara uyu mugoroba turaguhamagara mu gihugu cyacu tuzakomeza tuguhamagare ntituzarambirwa kuguhamagara ni wavuze ngo ushyize abarinzi ku nkike ngo ntibazaceceka ku manywa na nijoro ubashyize ku nkike za Kigali ubashyize ku nkike hirya no hino muri iki gihugu ahari ibicaniro by'abaguhamagara turaguhamagara ngo udukirize igihugu udukirize abakobwa udukirize abahungu udukirize abagore n'abagabo turaguhamagara mwami w'abami reka kubaho kwawe kugendagenda mu tubari tw'i Rwanda reka kubaho kwawe kugendagenda mu mago atarimo amahoro reka kubaho kwawe kugarura abana bari mu rumoki reka kubaho kwawe gusanga abana barembye bari mu bigo bitandukanye bishwe no kwiyanga bishwe na depression turaguhamagara turaguhamagara Uwiteka nuceceke mwami w'abami nuceceke ku Rwanda rusa rutya nuceceke itorori imeze gutya nuceceke amago yacu asa rutya nuceceke mwami nuceceke ntubyihorere suka impinduka hagurutse abasaruzi bashobora gukunda bashobora kuvuga ubutumwa bashobora kwemera gusohoka muri zone confortable bagatumwa nawe bakakubera intumwa bakajyana ibyiza baboneye muri wowe Uwiteka Mana nyiringabo duherekeshe umwuka wawe duherekeshe umwuka wawe twigisha ubwenge twigisha ingamba duhe strategy uko twagarura aba bana mu rukundo twigisha ingamba hagurutse abakobwa bavuye mu burezi biene ushobora gutuma ku bandi bakobwa hagurutse abahungu bavuye mu buke ushobora gutuma ku bandi bahungu hagurutse abasore bavuye mu rumoji ushobora gutuma ku bandi bahungu hagurutse abagabo baretse gutamago yabo ubatume ku bandi bagabo hagurutse abagore twahoze tudamaraye turangaye tukaba twara
twabonye agakiza udutume ku bandi bagore duhagurutse Uwiteka Mana nyiringabo reka ijwi ryawe turigendane reka imbaraga zawe tuzigendane mwami w'abami maze igihugu cyacu gikire suka imbaraga zawe mwami suka imbaraga zawe umaze kwitegereza ibisarurwa umaze kwitegereza abagore n'abagabo bagukurikiye bananiwe utazuza basigira no subira mu bwami bwawe ubwira abigishwa bawe ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bakeya none nimwinginga nyiri ibisarurwa turakwinginga wowe nyiri ibisarurwa kugira ngo uhagurutse abasaruzi barimo basiganwa abasaruzi batakirebaho abasaruzi basiganwa abasaruzi bihuta mu by'ubwami abasaruzi bemeye kuguha umwanya wabo abasaruzi bemeye gushyira amavi hasi bagasenga abasaruzi bemera gutanga ubutunzi abasaruzi bemera gukoresha impano zabo uhagurutse Uwiteka Mana nyiringabo ntutume tudamarara ntutume tuguma muri zone confortable ntutugumye tukomeza kuyicarira duhagurutse mwami tugutsakire duhagurutse mwami tugutsakambire kubw'urukundo rw'u Rwanda kubw'imigambo hafitiye uhagurutse mwami uhagurutse ryashwi ryawe ryongere rigenda agende harya ari ryavuganye na Yesaya ngo ndatuma ntirinde watugendera mwumvishe iryo shwi amenye icyo akwiriye gukora amenye uwo gutsumira amenye uwo gusura amenye uwo gusanga amenye uwo kuramburira amaboko akamukunda Uwiteka Mana nyiringabo utwuzuze urukundo nk'urwawe kugira ngo tubashe gukunda n'abadakunditse utwuzuze urukundo nk'urwawe kugira ngo tukugendere udukure mu bidafite umumaro mwami waba ibidafite umumaro bijya bihera n'amaso yacu ubidukuremo ibidafite umumaro rimwe na rimwe biba mu madini yacu tugahora mu mpaka zidafite umumaro ubidukuremo mwami maze utwiharire Uwiteka Mana nyiringabo hagurutse abasore n'inkumi hagurutse abagore n'abagabo bafite umutima nk'uwawe bafite umutima nk'uwawe bafite umutima nk'uwawe turakwizeye twizeye kuri budushoboze twizeye kuri buduha imbaraga uri uwo kwizerwa ni wo ukora umurimo muri twebwe si kubw'imbaraga n'amaboko watoranyije ibinyantege nkeya kugira ngo ukoze isoni byishyira hejuru mwami turaje n'intege nke zacu n'ubuswa bwacu n'ibyo tuzi n'ibyo tutazi turaje mwami kugira ngo udukoreshe uko ushaka udukoreshe uko ushaka dukoreshe uko wagambiriye twiyereke mwami natwe tukumenye ntabwo twakwerekana natwe tutakuzi ntitwakuvuga tutakuzi kora ku maso yacu tukwimenyere reka buri muntu wese mwami ko twagize umugisha wo guterana hano hantu wongere ukore ku maso yacu tukumenye tukubone tubashe kukuvuga nk'abakubonye kugira ngo tubashe gusiganwa reka iby'ijuru bitubereye yarite biduhindukire bifatika nibyo bizatubera imbaraga zo gusiganwa umuntu ntiyasiganwa abwira abantu iby'ubutumwa bwiza atazi ko umuriro uriho atazi ko n'ijuru ririho bikimubereye inkuru zisanzwe ntiyasiganwa kugira ngo agire abakiza turakwingiza ukore ku maso yacu tukubone ukore ku maso yacu tukumenye tumenye ibyo tubikiwe mu ijuru tukumenye mwami kora ku maso yacu twigize imbere mu kukumenya kuruta aho twari tugereje twigeze imbere mu kukubona kuruta aho twari tugeze ba Petero bamaze kuzura umwuka wera barakwimenyeye ntibongeye kugira ubwo bukundi baraguhamije barinda bagera mu rupfu batakibivuyemo reka ijoro umwami ukomeze utwihishurire turi mu mago yacu utwihishurire utwihishurire mukunzi mwiza
umuntu iyo yakumenya arasiganwa, umuntu iyo yakumenya ntakimukanga. Umugaragu wawe Pawulo baramuhanuriye bamubwira ko ukubiboshye ko nagera i Yerusalemu ariko azaboha, ariko aravuga ngo uretse no kuboha ngo niteguye no gupfa, kuko yari yarakubonye yihuriye nawe mu nzira y'i Damasiko, yumvise ijwi ryawe yarakwiboneye, yarakwiboneye. Mwami duhe kukubona. Ndasengera abahungu bawe n'abakobwa bawe bagize inzara n'inyota yo kuza guterana uyu mugoroba. Ndabasabira umugisha wo kukubona mwami, kukubona mwami, kugira ngo udasigara uri inkuru twumvanya abandi, udasigara uri igipindi, igipindi cy'abavuga butumwa. Reka Uwiteka Mana Nyiringabo bize kumubera inkuru, akwibonere. Abakubonye bagira itandukaniro, abakubonye amaso yabo haracya, uruhanga rwabo rurakomera, maboko yabo arakomezwa. Ntibabakenyerera ukundi, bubakwa ku rutsare. Tukwibonere mwami, reka iri joro ritubere ijoro ryo kukubona. Dusinziriye ku mariri yacu, turimo tugenda se mu nzira, turimo dusoma ijambo, turimo tukuramya se mu ndirimbo. Utwihishurire, shyira conviction idakuka mu mutima we, shyira kwemezwa kudakuka mu mutima we, utuma atagishidikanya ibisawe. Akwimenyere, akwibonere, urwanirire, mutsindishirize, uzamukane. Ufata amaboko wenda agakurohama. Umugaragu wawe Petero yarakwizeye agendera ku mazi igihe gitoya, ariko ageze imbere kwizera kurashira, yibuka ko ari umurobyi. Araruhama, ariko amaboko yawe yari hafi aramutabara. Ndasenze kugira ngo wenda kurengerwa n'ibihe, amaboko yawe yongera amwegure mwami w'abami. Urushwa imbaraga n'ibimuriho bikaba bimurengeye. Reka abone amaboko yawe amwarura, reka amaboko yawe amuterure, reka amaboko yawe amuzamure. Uko utemeye ko Petero aheranwa n'amazi, reka umuzamure. Uwiteka Mana Nyiringabo, imbabazi zawe nyinshi zidashingira ku cyo turi cyo, zidashingira ku kwizera kwacu, kuko rimwe na rimwe turashogora tukabyuka twananiwe. Ndasenze ngo amaboko yawe amuzamure, maboko yawe amuzamure, umushingishe ibirenge bye ku rutare, atakinyerera ukundi, atakigushidikanya ukundi. Urakoze mwami mwiza, urakoze papa. Data, nguhaye icyubahiro, ndagushimira ko wabanye natwe, ndagushimira abahungu bawe n'abakobwa bawe wahamagaye ukaduteranyiriza hano mwami. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Utwemere ntidusohoke nk'uko twaje, uko twahoze turirimba, nitubere ijoro amateka yacu ahindukiramo. Wandika ibintu bishyashya, wandikane natwe icyerekezo gishya cy'ubuzima. Dusohoke hano tugwije imbaraga, tuzagarukana ubuhamya n'amashimwe. Reka asange amahoro yawe mu rugo, agusange umutanga imbere n'inyuma. Urakoze papa, umugisha abakozi bawe bakoze imirimo itandukanye hano hantu. Erayondo yihe umugisha, ijuru ribakingukire, bahore bakumva kugira ngo ibyo bahawe nawe babitugezeho, natwe duhembuke. Umugisha abana bawe baje basiganwa uyu mugoroba mwami, ubaha umugisha, subize gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'imitima yawe. Umugisha abakora imirimo itandukanye, iyo tumenya n'iyo tutamenya, ubaha umugisha, ubaha umugisha, ubagirire neza. Twongeye kuvuga amahoro ku gihugu cy'u Rwanda, turavuga amahoro ku mbibi z'u Rwanda, turavuga amahoro mu kirere no ku butaka, turavuga kugirirwa neza. Reka kumenyekana kwawe gusendere muri iki gihugu, ibyo ushaka aba ari byo bikorwa, nyaguhora ku ngoma. Imigambi yawe isohozwe, ibitavuye iwawe bibura intebe muri iki gihugu, bibura ubwicaro, ntibihame mu izina ryawe Yesu. Ibyo ushaka aba ari byo bishyirwa mu bikorwa. Tuguhaye abayobozi bacu. Ijambo ryawe ryarabwiye mu Migani 21 ngo umutima w'umwami uri mu kiganza cyawe, ngo uyobora aho ushaka nk'uko umuntu ayobora amazi mu migende. Tuguhaye imitima y'abayobozi bacu, kuva ku muyobozi mukuru Perezida wa Repubulika kugeza ku bayobozi b'inzego zo hasi. Uwiteka Mana Nyiringabo ubane nabo, imitima yabo yiyobore,
uyishoreze neza yawe ubwenge bwawe bukorere muri bo ubarinde ubuzuza amahoro ubiyereke ube mu nama zabo no mu byemezo byabo mami mwiza turakwereka abashyitsi bose benda kuza mu gihugu cy'u Rwanda turasenze ngo bazatubere umugisha ibitari umugisha n'ibitavuye kuri wawe bitavuye kuri wowe ntibizagumino ntibizahamino mu izina ryawe Yesu kandi hazaba amahoro menshi byose bizabemwo amahoro amahoro yawe azahabe urakoze papa tuguhaye icyubahiro kuko gikwiriye ni mu izina ryawe Yesu dusenze amen hallelujah imana ibahe umugisha imana ibagire neza reka turamukanye hanyuma dutahara amahoro ya Kristo Amen. Wibuke kwiyandikisha niba wadufasha umurimo runaka. Imana iguhe umugisha.